turirukanse tugiye mu gihugu cy'u Burusiya ntabwo dushaka gutinda. Uburusiya bumaze gusohora itegeko rijyana buri musore wese kujya mu gisirikare. Ni ukuvuga ngo ibiri kuba kuri iyi si cyangwa se cyane mu bihugu bitandukanye birimo biratera ubwoba abantu benshi cyane. Kugeza ubu mu Burusiya umuntu wese wujuje imyaka 18 ahari na 17 agomba kujya mu gisirikare, cyane cyane aba bahungu, cyane cyane aba basore. Ni ukuvuga ngo uramuka wanze cyangwa ugakwepa ukavuga uti nkuko bagiye babikwepa ubwo bwa mbere mu kwezi hafi kwa 10 Vladimir Putin ubwo yavugaga ko ashaka abasirikare 300,000. Yakusuhuje nanone ngo ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwahageze ndetse mukaba mwamaze no gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru fresh sana. Iba mwahageze ndetse tukaba tugiye kujyana Imana ibahe umugisha mwicare hamwe mu ntege ku matwi zemba kupita makuru atari hivumbi igihe nikurira mu nda y'isi. Benshi bakaba bari aho ngaho bicaye bavuga bati ariko uyu nguyu yabikora gute, ni kwa kundi ni ka kazi, niko biba bimeze. Ikaze rero kuri mwese utarakanda subscribe abikore vuba na bwangu twiyinjirire mu makuru. Turirukanse tugiye mu gihugu cy'u Burusiya ntabwo dushaka gutinda. Uburusiya bumaze gusohora itegeko rijyana buri musore wese kujya mu gisirikare. Ni ukuvuga ngo ibiri kuba kuri iyi si cyangwa se cyane mu bihugu bitandukanye birimo biratera ubwoba abantu benshi cyane. Kugeza ubu mu Burusiya umuntu wese wujuje imyaka 18 ahari na 17 agomba kujya mu gisirikare, cyane cyane aba bahungu, cyane cyane aba basore. Ni ukuvuga ngo uramuka wanze cyangwa ugakwepa ukavuga uti nkuko bagiye babikwepa ubwo bwa mbere mu kwezi hafi kwa 10 Vladimir Putin ubwo yavugaga ko ashaka abasirikare 300,000. Benshi twarababonye basohotse igihugu kwirukanka bahusohoka bajya bamwe bajya muri Finland, abandi bahita biruka bajya muri Georgia, yewe n'abandi bagiye mu bindi bihugu bitandukanye by'abaturanyi. Ubu rero nta ushobora gukwepa n'umwe uhari bitewe nuko buri muntu wese bamufite muri systeme ubu ngubu. Ni ukuvuga ngo bafite uko babanje gukora utuntu twabo mbere basa n'abagenda babarura buri rubyiruko rwose, ariko batababwira ko ibingi bari byo bazabakorera. Babanje kugenda babarura buri rubyiruko rwose, mbega buri ntara bamaze kugenda babarura. Noneho ikintu cyatunguranye ni ugukurikizaho itegeko riba ndetse na Vladimir azasinya ejo ryemeza yuko buri musore wese cyangwa umwana umaze kuvumbuka abaye umusore agomba kwinjira mu gisirikare cy'u Burusi. Ibingibi byakanze ababyeyi bikanga n'abana. Noneho ikintu kinatunguranye, ntabwo ushobora gupfa gusohoka uciye ku mupaka kuko muri sisiteme bahita bakubona bakakubaza ngo urajya hehe ko tubona, baturajya hehe ko tubona, wowe wakabaye ujya gusavinga igihugu none urimo urakwepa ukwepa ujya hehe? Nta muntu n'umwe muri abo ngabo bafite iyo myaka bakenewe cyane ubu ngubu n'u Burusiya bashobora gusohoka muri iki gihugu. Ibingibi byatumye Abarusiya bikanga cyane ndetse batangira gutekereza n'ibintu byinshi bitandukanye. Bamwe batangije rumazi bavuga yuko abasirikare bose bagiye mu gihugu cya Ukraine ko bishoboka kuba barapfuye bagashira, none bakaba bashaka no kujyana abandi. Ikintu gitangaje, abangaba bari gushakisha ntabwo bigeze bakoraho igisirikare, ariko babandi hafi ya bose bari barakoze igisirikare mu Burusiya. Rero bano bana ntabwo baramenya neza impamvu kibashobora kubajyana mu gisirikare ndetse kujya kurya imyitozo ya gisirikare, kandi atari byo bamwe babishakiye. Kugeza ubu ngo Abarusiya batinye kugira ikintu bavuga ngo Vladimir atagira icyo abafatira ibihano bimwe bikakaye cyane. Mu mafoto muraza kuba muri njyaza kugerageza ndebe ukuntu agenda mbereka
ukuntu bose babashize ku murongo barimo bababwira ko nta hantu bashobora gukwepera ariho hose kereka uramutse utarara muri iyo nzu ariko aho waba urara hose ni ukuvuga ngo nta hantu ufite uzakwepera kwinjira igisirikare cy'u Rusia bavuga ko nubwo bari kwigisha aba basirikare kugira ngo bajye mu gihugu nubwo bari kwigisha aba basirikare ngo nta musirikare barimo gushaka ngo bashaka kujyana muri Ukraine uburusiya bwavuze yuko kugeza ubu bashaka ko abarusiya bose baba bazi gufata imbunda ndetse bakaba bafite na training zihagije ngo ibyo bari gutekereza ko bashobora kuba bagenda kubajyana mu gisirikare cyangwa ngo bajyane muri Ukraine ngo bibitandukanye cyane n'ibyo leta yatsohoye muri igazete yabo ya leta ngayo nguko rero ngira ngo urabyumva ibintu aho biri naho ngaho ubu ngubu urubyiruko batangiye gukwepa kwepa baribaza ngo barajya he gusohoka iki gihugu byo ni ibintu bitapfa gukunda bitewe n'uburinzi n'imbaraga aba bagabo bagiye babishiramo kugira ngo ujya gukwepa wese nagera ku mupaka bahita bamumenya gusa ibi ngibi byasubiweho cyane n'ibinyamakuru bitandukanye biri kuvuga yuko uburusiya burimo burahatiriza abantu kujya mu gisirikare yenda atari n'ubushake bwabo byinshi cyane byagiye bisubira cyane ku Burusiya kugenda babuza abantu gusohoka igihugu ngo bose bagende babanze basavinge igisirikare ngayo nguko ndibaza ubyumvise ubu ngubu inkuru ihari niyo ngiyo nishyushye cyane irimo irasubirwaho cyane y'ukuntu Burusiya bwahamagariye abana b'imyaka 18 bose kwinjira igisirikare Uwiteka nakomeza guhezagire yewe ndahari gatanu kuri gatanu ndaje nkugezeho n'ayandi ni guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda yongeye guha gasopo ikinyamakuru cya The New Times ni iki kinyamakuru rero cyashotoye igihugu cy'u Rwanda ndetse ikinyamakuru kikarwubahuka muri ibi bihe turimo bitoroshye tugiye kurebera hamwe rero impamvu ya byose nongeye kuguha ikaze umuvugizi w'ibiro bya Perezida Stephanie Nyombayire yamaganye ikinyamakuru The New York Times ku nkuru cyatangaje itoneka abanyarwanda mu gihe bari mu cyunamo cyo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi ni igitekerezo cy'umunyamakuru Anjana Sandramu uzwiho gukorana n'abarwanya leta y'igihugu cy'u Rwanda cyatambutse kuri uyu wa kabiri tariki ya 11 Mata kikaba gifite umutwe ugira uti He's a brutal dictator and one of the West's best friend. Aha rero ushatse kugenekereza mu rurimi rw'Ikinyarwanda iki gitekerezo kikaba kigira kiti ni umunyagitugu w'umwicanyi akaba inshuti y'abanyaburayi. Anjana Sandram uzwi ku gitabo yanditse yise Bad News Last Journalist in a Dictatorship ahavuga ko mu Rwanda ngo guverinoma nta mwanya iyitangazamakuru ndetse ngo ko nta n'ubwinyagamburiro rifite ni mu gitabo rero bwa mbere cyamaganwe n'abavuga ko bamuhaye ubuhamya kuko bagaragaje ko yabeshye cyane akavuga ibyo batigeze bamubwira Sandram akunze kugaragara mu biganiro by'abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda birimo n'iby'abakorana na RNC ya Kayumba Nyamwasa ndetse bikavugwa ko uwo mutwe w'iterabwoba ujya unamuhaka yabo k'amafaranga kugira ngo asebye u Rwanda n'abanyarwanda ni mu gitekerezo rero yanyujije muri The New York Times ikunze nayo kwandika inkuru zibasira u Rwanda Anjana Sandram yavuze ko mu gihe Perezida Kagame yamaze ku butegetsi ngo nta bwinyagamburiro itangazamakuru rifite ndetse ngo abatavuga rumwe na leta baribasirwa